umudugudu n'abadimob ariko wese umudimob we yashatse umudamu umudimob umudamu yari umudimob hanyuma rero ngo yari ofisiye wavuye hanze bakishinkiriza icyo kintu gusinzi n'undi muntu bafite hejuru ngo yikomeye hejuru muri komisiyo de mobilisation ibyo bakabyitwaza ibintu nawe nk'uko bireba n'iyi kirimo iriho ntabwo ibintu yakaba yabikorera umuntu w'umubyeyi ufite abana bangana gutya batoya nura mubyeyi uko mureba nawe urabona ko ari umubyeyi utwite atakabaye avanaho amabati ngo araranyayirwa kugeza ahangaha ariko ni ibisanzwe gusa ngo yishingikiriza ko bafite amafaranga menshi ngo aziranye n'abantu bakomeye ngo iminsi itatu irirenze imvura igwa ikabanyagira izuba rikava bakaritega agahanga nyuma yo gusakamburirwaho inzu y'umuryango w'abana batanu ndetse n'umugore n'umugabo ubwo bakaba barindwi aho barimo gutabaza uyu ni Nsengiyumva Silas wari usanzwe akodesha inzu y'ishamburete ya Niyo Nsenga Ruberi iherereye mu murenge wa Jabana mu kagari ka Kamatamu ku itariki 21 n'injoro nibwo yaje akubitaho ingufuri ubwo ndabaza mvuye mu kazi ndavuga nti ese ko wankingiranye aravuga ngo urashaka inzu yanjye ngo ukwezi kwarangiye ndavuga ese nta na piriyave wamaye kwitegura kugira ngo ndebe ahandi hantu nakwimukira ahita ajya hejuru y'inzu akuraho ibati rimwe ubwo ngubwo mutwara sibo yari amaze no kuva n'aha ngaha aje kumubwira ngo akingure abana bajye mu nzu ubwo ngubwo ingufuri byabaye ngombwa ko tuyikuraho tumaze kuyikuraho bucya mu gitondo njya kubwira mutwara sibo kuko yakuyeho ibati rimwe amaze gutaha noneho ngiye kureba mutwara sibo ngo azarebe ibyo yarayankoreye dusanga n'andi arimo arayakuraho na mutwara sibo abyirebera ubwo mutwara sibo abwira mutekano abwira na mudugudu aravuga ati noneho bamuha uburenganzira ati bakorera raporo ajye kuri ribu ngeze kuri ribu rero icyakurikiyeho kuri ribu barambwira ati ntago tujya twakira icyo kirego kiri mu maboko y'akagari ngeze ku kagari barambwira ati igipapuro nk'iki ndagifite ati rero iki gipapuro twebwe twakigusinyiraho ari uko mudugudu nawe yagisinyeho ati subira kwa mudugudu umaze iminsi ingahe murara gutya wa gatatu ngubu tuvugana kubera ko zino nzu ari za komisiyo y'abasirikare ubwo rero usanga ahanini bavuga rikijyana ugasanga nkatwe rubanda rugufiya ugasanga nkatwe rubanda rugufiya udatanga ikirego ngo cyumvikane usibye kuba Nsengiyumva ubwo avuga ko ibyo yakorewe ari akarengane ndengakamere n'abaturanyi bavuga ko ibi bidakwiye ngo dore ko Niyo Nsenga Ruberi afatwa nk'udashobotse muri uyu mudugudu ngo kandi ubuyobozi ibyo akoze byose bakasa nk'ababihesheje umugisha ngo bitewe n'uko ibyo akoze byose atajya biryozwa ni umugome reba nka biriya bintu byose yakoze ntabwo ari ibintu byumvikana reka reka ubwo rero murenganure bano bantu nabo babashakira aho baba n'ibintu ukoresha byaba byangiritse byose abyishyure nta kuntu umuntu yarengana gutya birenze n'ikihebe umuntu uba mu mudugudu hari urutonde rurenga abantu icumi akubita akomeretsa byagera muri ribu bakamwitangira agatanga amafaranga akagaruka ni ikihebe kirenze ukwiheba ahubwo ibi ngibi turabirambiwe ibintu bihora byisubira inshuro zose ibi ngibi turabirambiwe bigera hejuru byamanuka hanze bakaza bagakanga ntagire ikibazo gikemuka turasaba ko ikibazo cy'uyu mugabo kigwaho tukamenya ni igiki yishingikirije iki nyakubahwa perezida wa repubulika turamusaba yuko yohereza inzego zibishinzwe zigacukumbura atari ukuza umunsi umwe ngo bumve amakuru y'umuntu umwe bigendere baze bamenye amakuru neza bajye mu nzego za ribu ayo makuru barayafite bajye mu baturage ayo makuru barayafite hanyuma dukemure ikibazo uyu muntu aduteje umutekano muke mu mudugudu yatwangirije izina ry'umudugudu uyu mudugudu wiswe umudugudu w'indisipurine kubera umuntu umwe ibintu byabaye kuri uyu muryango byambabaje uyu muryango njye wampangayikishije cyane nkurikije ibintu yabakoreyeho akabasamburiraho inzu abana bakandagara yitwaje ngo nibamuvire mu nzu piriyave bayitangiye kuri 2023 ubwo yari imaze iminsi ingahe uyu munsi ni 2024 njye nasabaga kugira ngo uyu muryango urenganurwe
twashatse kumenya mu buryo bw'imbitse igituma niyo nsenga yarasakamburiyeho inzu umuryango wa nsenga yumva w'abana batanu ndetse n'umugore utwite ntanagira impuhwe aba bana b'incuke dukomanga ku muryango wa niyo nsenga Ruberi aturebera mu idirishya araruca rumira yirinda kugira icyo dutangariza babo Ibi nibyo byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Bwana Shema Jonas avuga ko nta muntu ukomeye kurenza amategeko kandi ko kino kibazo batari bakimenye ariko ubu bagiye kubikurikirana buriya kugira ngo ikibazo tukimenye nuko tukibwirwa na rumwe mu mpande zifitanye ikibazo yaba uvuga ko yahohotewe ntacyo yatubwiye wende mu mugire inama z'abitubwire turebe niba harimo akarengane icyo ni ikintu cya kabiri ubundi tugira inama abantu iyo bagiranye amasezerano y'ubukode bagenera ubuyobozi kopi kugira ngo ikibazo nk'icyo kivutse ubuyobozi bwahawe kopi bw'interveni naho kuvuga ngo warakomeye nta mikomerere nta muntu ukomeye uhari uretse nawe nta n'uyu twaba tudakomeye nk'ubuyobozi w'umuturage akaba ari ukomera amakuru mashya tuzamenya kuri iki kibazo nimba niyo nsenga Ruberi yaba yararyojwe ibi cyangwa se abo bavuga bakomeye barakomeje kumukingira ikibaba tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi n'abaturage bo mu karere ka Rutsiro umurenge wa Nyabirasi bavuga ko beze ibirayi n'indi myaka bakabura abaguzi kubera ko umuhanda bahuza na kaburimbo umeze nabi wangiritse imodoka zitawugendamo barasaba ko bakorerwa umuhanda imyaka yabo bakajya bayigeza ku isoko bitabagoye byadufasha kugeza amazina yanjye ni Dusabimana Didier abandi hano mu murenge wa Nyabirasi umuhanda tubonye umuhanda byadufasha kugeza imyaka yacu ku masoko kubera ko ubu ngubu tuyigurisha baduhenze kubera ko nyine nta muhanda dufite ku buryo natwe twabyijyanira ku masoko ubwo rero kikatubera ikibazo muratangira mutwibwira nitwa dufite Umukiza Patrick oya hano mu murenge wa Nyabirasi anga mu murenge wa Nyabirasi mwatubwiraga yuko mufite ikibazo cy'umuhanda niko bimeze kibazo cy'umuhanda turagifite kubera ko gutya ni ukuvuga ngo umuhanda turawukeneye uva Rubavu ukaza ukagera hano iwacu Nyabirasi ugakomeza ugahinguka hakurya muri Bitenga nibyo twifuzaga ya tubona wenda abantu bifuza umuhanda ariko baba bafite umusaruro wabuze uburyo ugenda angahera ibiki hano hera ibigori ibishyimbo ibirayi icyayi ibyo ni byo bintu biganje inaha twavuga kubona umuhanda byadufasha kubera ko tubonye umuhanda byadufasha nubwo tuba dufite ibyo ngibyo hari n'ibindi natwe tuba dukeneye bivuye ahandi mu yindi mirenge ariko kubera ko nta muhanda muzima dufite ntago tubibona ibivuye ahandi mu yindi mirenge ibikorwa remezo ahangaha ikintu dukeneye cyane ni umuhanda tubisaba abayobozi bakuru b'igihugu noneho njyewe nanshima yuko nyakubahwa perezida wa repubulika duhaye umuriro hano Nyabirasi rwose twarabyishimiye cyane dore ko twari tumaze imyaka hafi 27 tudafite umuriro ariko umuhanda twari tuwukeneye cyane kuko imodoka zinanirwa kuva Rubavu kubera umuhanda mubi wahanganya birasi bemeza ko bahendwa n'abaza kubagurira kubera ikibazo barasaba ko bakorerwa umuhanda imyaka yabo bakajya bayigeza ku isoko bitabagoye bemeza ko bahendwa n'abaza kubagurira kubera ikibazo ikindi ngo bamotari barabahenda kubera ko umuhanda ari mubi nta tagisi yagenda muri uyu muhanda cyangwa bisi kugira ngo uve mu murenge wa Nyabirasi ujya kuri kaburimbo kugenda no kugaruka byibuze no kuba ufite amafaranga y'u Rwanda 3500 nahangaha kugenda duteze tujya ku soko rigari biraduhenda abamotari baraduhenda kubera ko umuhanda ari mubi kuvano kugera amahoko kuri kaburimbo ni cy'5 kuvayo ni 2000 urumva rero ni ikibazo tubonye umuhanda byadufasha umuhanda Nyabirasi mahoko
wakozwe mu myaka itandatu ishize, gusa kuri ubu biragoye ko imodoka zawunyuramo buri gihe kubera imiterere yawo. Abashoferi bakaba batinya kuwugendamo banga ko imodoka zabo zakwangirika. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rutsiro mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda. Ni ikibazo cy'ibura rya hato na hato ry'umuriro w'amashanyarazi n'igihugarutse ukangiriza bimwe mu bikoresho birimo radio na televiziyo bikoreshwa n'abaturage batuye mu mudugudu wa Karambo, akagari ka Karitutu, umurenge wa Muhazi. Bavuga ko bamaranye igihe kirekire, ngo dore ko umwaka ushize bahamagara abakozi b'ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG ishami rya Rwamagana, ariko bakabumvira ubusa. Aha aba baturage bahera basaba ubuvugizi ngo kuko bafite impungenge k'uyu muriro wanabatwikira amazu. Kuva mu gitondo kugera saa 12 nibwo ducana neza, kubera ko ngira ngo nta hantu henshi umuriro uburimo, amateleviziyo arimo abagira abacomeka cyangwa se n'abatera amapasi cyangwa se wenda ndake inanga nta n'abantu bafite amamashini akoresha umuriro. Ariko iyo bigeje saa 12 za nimugoroba twongera gucana bigeze saa 3, umuriro urabura kwa kundi ukaze iminota 2 ukabura, inyuma y'iminota y'isogondo ukagaruka, bikongera gutyo gutyo kugera saa 3, ku buryo amaradiyo yacu yarapfuye, nta muntu ugitunga radiyo nzima, ku buryo rero no mu minsi mike yanamaze ashobora gushya. Mva ngiye nahereye mu kwa 11 fata amanimero, muri nomero yose y'umuntu ukora kuri rega bose nirwa mbahamagara. Hari n'igihe bigeze kumbwira ngo baraje, baje kubikora, nyuma ngiye kubona mbona arampamagaye ngo nimufatire moto, ngo agiye gufata moto ngo nahagera ndayishyura. Namubwira se ndakwishyurira moto, ngewe urumva amafaranga nkwishyura moto ndi buyakure hehe? Niba ukorera leta ndakwishyurira moto yiki? Kuva icyo gihe ntegereza ko umuntu aza ndamubura, ndongera mbasanga hano ku muhanda to barimo gukora hano hakurya. Ndababwira se mwaje mukadukorera amashanyarazi ni ukuri twagiye kuzaduteza ikibazo, turategereza turaheba n'uyu munsi. Kuva mu kwa 11 kugera ubu ngubu dufite impungenge yuko n'amazu yacu azashya. Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu kidakemurwa, ngo aba baturage nabo bumve batekanye, ku murongo wa telefoni umukozi mu kigo cy'igihugu gishinzwe ingufu ishami rya Rwamagana Nzabamwita Benoit yavuze ko iki kibazo bakizi, ngo kuko giterwa n'umuriro muke utangwa n'ibyuma abaturage bawufatiraho, ngo bakaba bagiye kureba uko basimbuza ibi byuma kugira ngo nabo babone umuriro uhagije. Ko nta ngufu ifite urumva impamvu ku manywa baba bacanye ni ukubera ko nyine nta bantu benshi baba bacanye. Abantu rero bakenera umuriro mu masaha ya nimugoroba, rero usanga abenshi aribwo bacana, hanyuma wa muriro ukaba muke kuko benshi baba bacanye mu masaha ya nijoro. Rero urumva aho hari muri gahunda yo kuwahindura, kuko turahaza muri Karitutu, ejo barahagera barebe uko bimeze, bapime ibipimo bisabwa barebe uko hameze. Ejo ariko bagomba kwagira kurumva urumva iyo kibazo kimeze gutyo, ntabwo bavuga ngo nagenda amakore gutya batarabanza kugenda barebe tere uko imeze aho ikibazo nyamukuru kiri. Usibye iki kibazo cy'abaturage bahawe umuriro ariko ukaba bateye impungenge kuko ubangiririza bimwe mu bikoresho birimo radio na televiziyo, mu karere ka Rwamagana hakaba hakigaragara bimwe mu bice abaturage bagicana buji, nyamara bamaze igihe kirekire basezeranyijwe umuriro w'amashanyarazi. Frigence Mubasha Nkwaya, BTN TV, umurenge wa Muhazi, mu karere ka Rwamagana ho mu ntara y'Iburasirazuba.